稣你为受的阿主你有推过的人你没把把路你别啊卡图苏山啊西Yesashimwe ndabasubije mwese bari mu nzu y'Imana ndabasubije mu Imana nyuma kuri Kristo Yesu TV mwese ndabasubije mu izina rya Yesu Amen tugiye kumva ijambo ry'Imana tugiye kugira ibihe byiza tugiye kumva icyo Imana itangaza muri uyu mwanya kadusenge urakoze mwami Yesu turagushimiye cyane ko uduhaye amahirwe yo kumva ijambo ryawe ngo twigishe ngo buri wese mwami umubwire icyo umushakaho kandi buri wese yunguke buri wese buri kintu afataho umwanzuro kandi bimuheje icyubahiro abarwayi ndabasabiye ngo bakize mwami Yesu umuntu wese ufite ibyifuzo ndabwingiye kugira ngo buri wese umwiteho kandi ubere igisubizo gukora bishoboye byabaje mu izina rya Yesu amen tugiye gusaba ijambo ry'Imana tubona muri Zaburi igice cya 11 umurongo wa 3 gusa aravuga ngo Niba ifatiro zishenwe umukiranutsi yakora iki? Nasubiremo. Niba ifatiro zishenwe umukiranutsi yakora iki? Ni ijambo rigufi tugiye kuvugaho Imana impaye harimo amagambo atari menshi ariko turabonamo ifatiro tukabonamo gusenywa akaboneka n'umukiranutsi n'icyakorwa aya magambo ni amagambo akomeye gusobanura kuko ubundi tuzi ko hasenywa ibintu byubatswe bigeze hejuru ariko ndabona handitse ngo ifatiro fondasiyo y'inzu yisenyutse no hejuru hose yaba hasenyutse ubundi hagiye hasenyuka hejuru ariko fondasiyo ikagumaho yenda ukabahera kuri fondasiyo ukagira ukazamura ariko aha ngaha turabona ko na fondasiyo ubwayo yavuyeho urumva igisenge ntiwumbaza aho cyagiye nuko ibikuta bizamutse ubu byose murumva uko bimeze niba fondasiyo yagiye nta gisigaye ku nyubako y'umuntu iri ni ijambo rikomeye cyane iyi Zaburi ni Zaburi irimo amagambo akomeye cyane ariko Imana yasabye kuvuga kuri aya magambo hano ntabwo tubona ko ari umunyabyaha ugize ikibazo cya fondasiyo yashimwe ahubwo ni umukiranutsi ikindi umukiranutsi kugira ngo fondasiyo ye isenywe ibyo byose urumva nabyo ni igihombo gikomeye kuko byose umukiranutsi yari yakoze ikintu cyo kubaka ariko ijambo rikubaza ngo hakorwa iki iyo bimeze gutyo noneho hakorwa iki hari ibintu byinshi dutangira mu buzima tukubaka tukazaba tukageza hejuru rwose ariko bigasenyuka kandi iyo bisenyutse akenshi umuntu ashaka kuburyo yasana ariko aha ngaha gusana ndabona bigoye kuko byahereye muri fondasiyo gusa ndumva bigoye iki kibazo ni ikibazo imana nyine iri kutubaza ariko ubwo uko imana ashoboje kubyumva ndabisobanura gutyo ni ikibazo umuntu yakwibaza gifite igisubizo yenda kigoye ariko kigomba kuboneka kuko ngo hakorwa iki hagomba kuboneka icyakorwa byanze bikunze nigeze kubaka igihe kimwe inzu cyangwa se banyubakiye inzu ngiye kureba mbona igikuta cyazamutse ariko kigenda gihengamye noneho mbwira umufundi intego ndabona harimo ikosa harimo ikibazo inzu irahengamye birasaba ko usenya hariya hose hahengamye kugira ukazamura neza umufundi yarabikoze kuko azamura ku buryo nyine hajyaho nivo inzu nta kibazo yagize ariko fondasiyo ntabwo twayikozeho uyu munsi rero tubonye ijambo rivuga ngo noneho ifatiro zashenywe kandi ni iz'umukiranutsi kandi hagomba kugira icyakorwa byanze bikunze
Nigeze kubabwira ko
muri matematike yufasha amazeru menshi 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 tugenda hatandatu cyangwa icyenda bikavuga gatandatu arazwi cyane iyo hino habanje rimwe ayo mazeru agira agaciro ka miliyoni ariko amazeru atandatu adafite rimwe ribanza ahwanye n'iki ahwanye na zeru nubwo ngo ibintu byose wakubaka udafite urufatiro kuri Yesu byose ni zeru ariko iyo ufite amazeru menshi ni umugisha ariko banza rimwe kugira ngo ayo mazeru agire agaciro iyo dufite Yesu rero tuba dufite urufatiro tudashobora gusenyuka kandi rwizewe tugiye gusenga Imana urebe ko ibyo ukora byose Yesu ari we rufatiro hari abazamukira ku bintu bitandukanye hari abari mu matorero yacu bafitemo inyungu hari abakora umurimo w'Imana bakeneye guhembwa ayo ni amafondasiyo iyo bakwirukanye muri ako kazi bigenda gute ariko iyo hagurukiye kuri Yesu nubwo buri nyungu wari ufite ntabwo urufatiro rwawe rusenyuka kuko Yesu ni rimwe riba nziza y'amazeru menshi yakurikiyeho tugiye gusenga Imana Mwami Yesu urakoze cyane kubwira ijambo amafondasiyo cyangwa se urufatiro zacu zishobora kuba ari nyinshi ariko uyu munsi twibukije ngo duhagurukire kuri fondasiyo ya Yesu gusa kuko aho ngaho hogere niho hizewe aho hogere niho umuntu aba yizeye ko bitazasenyuka ahandi hose ibyo bisenyuka ku mafaranga birasenyuka ku cyubahiro birasenyuka ku mashuri birasenyuka ku bwiza birasenyuka kuri pozisiyo zose z'icyubahiro cyangwa se z'ubwiza n'ibiki byose muri iyi si bijya bisenyuka ubutunzi birasenyuka amafondasiyo akomeye birasenyuka ariko kuri Yesu ntabwo bijya bisenyuka mwami Yesu ndakwigiza kurengura ijambo werekeze umuntu wese ariwe ko afite urufatiro ahagurikiye kuri wowe Yesu we urufatiro rwonyine umuntu wese yubakaho wo kuri wowe ntabwo tuzaferinga kuri wowe ntabwo bizasenyuka tuzaba twizeye ko dufite urufatiro rushingiye kuri Yesu kandi kuri wowe niho bikomeye gusa ahandi hose ni umusenyi urakoze mwami wacu Yesu utugirire neza kugira ngo ijambo turyumve neza buri wese Yesu uzume mu bugingo bwe ariwe ko ari wowe Yesu ari we rufatiro wenyine dufite kugira ngo tuzabashe kugera mu ijuru bidasenyutse mu izina rya Yesu amen mwana wabigisha mu izina rya Yesu amen Yesu niwe shuti yacu